Mama abayitwara. None se ntabwo nabyizera, ariko Tugende tuzinjire mu bihugu, urasoje. Waba abantu twumva. Nta gisambo kinyuze gifite ihene kijyamo hano mu gipangu. Igipangu no kigiye. Nkoresha tekinike yanjye ndebe ko bigenze ute. Kandi abo nibo bakomanzi sinapfuye no nze nijye n'umuntu wari umaze gusenga wiyirije gusa iyi myenda ntibasanga bakayibona. How come do we have this? Ndaje. Reka ngende we. Ahantu koko banywa Imana imbabare nsanga atari ba bantu b'ihene. Ibigirwamana ni ubusa, Imana rurema ni ikomeye. Ibigirwamana ni ubusa. Komera, komera. Bimeze bite, musore? Ni sawa. Bacyabaho. Ko mutugendereye n'inkoni se, nkaba ndi muri kwahagira ikize ikize uteze nuje ukize gute? Umva nkubwira ko Aho kwijijisha ni wijijisha, ibi bintu ntabwo byashoboka. Aho kwijijisha. Umva nkubwire. Nta bintu byinshi. Ngo ni wowe. Ngende umva nyine nimumbwire njye. Ngo ni wowe. Tuze twumvikane, nta muntu ufite gahunda yo gutinda hano. Wowe sinzi niba ubona muri iki gipangu, yizane tugende, ntabwo dushaka gutinda. Inyisanzana Bibiliya se hakire. Witurushya. Wajya wapi? Bibiliya gumana, gumana Bibiliya. Nari ndimo nisengera, asanganirwe mu rugo niyirije, ndimo nisengera, ahubwo muri kumvangira. Musore, zana ihene. Ibigirwamana ni ubusa. Tuza, tuza, tuza. Imana rurema niyikomeye. Yizane, urakomeza uririmbe. Kose ninyi muri kumvira ko Imana. We wibifata nk'imikino, zana ihene wibye. Ako se ihene nyibye he, mwokagira Imana mwese? Ngewe nibye ihene sha ibi Bibiliya nisomeraga hariya muri Matayo handitse ngo Ntukihorere. Buriya yose. Hariya hirya homba rwose, hariya homba. Ubahagana he? Mpano hirya muri kino gikari cyangwa inyuma. Wahatwereka? Ntabereka, ariko si ihene koko ngenda yibye, mwokagira Imana mwe koko. Nuyu se uri kuvuga ngo nibye rwose, ese wowe wabonye nibye? Wanciye. Tugende, wowe muzajya mwiba. Ihene mwarazimaze, amatungo ntabwo. Zifata. Wowe ngubu wowe ugiye kutwereka kuko Wajya tugende gusenga, tugende. Turanibera sinabona niryamiye ko. Urumva narakwisi hasi. Wari uryamye nka bose bangana. Ngo wari uryamye. Ngana niryamiye koko. Uryamye. Uryamye. Uryamye hagati. Hano nari ndyamye. Wari uryamye harimo buri aho harimo buri. Ubukonje buhari w'abana. Uze hano haryama ukababa. Bose banganye. Umva nkubaze, musore. Aryama ku gasambi. Umva nkubaze. Ku gafuka. Umva nkubaze. Kugira ngo rero twumvikane, burya ibintu ntabwo bikiranukira mu we urimo kuvuga ngo wari uryamye, uburiri uryamyemo buri. Gusa abantu bose banganye ubushobozi, nawe waryama ku gafuka. Shabi ni umunyamitwe. Ntabwo kugira ngo agaciro ni uko mumera uryamye kuri sima nyine, ikigaragaza ko uri igisambo uryama kuri matora cyangwa Uri igisambo, uryama kuri sima ibintu Binyanditseho. byose. Uri igisambo. Cyangwa utangura amamuka. Musore, Uri igisambo ariko. Nase undi niba iki ngiki cyabwiye ngo ni ibye, ngo ni iby'ihene. Niko musore, ntabwo ari wibye, ntabwo ari wibye. Si wamubonye. Ntabwo ushingiye ku Uribonye nambaye. Umva nkubwire. Tega amatwi. Yizana. Mumufate niko. Cyagenda. Cyagenda. Ubundi wowe. Uretse gato muzane hano nkwereke. Cyagenda hano. Yizana, urayizana. Muhagarike aho ngaho, abanza Mwigeze imisambo, asobanure. mwigeze Muhagarike aho ngaho. Oh. Nabanza ahagarare. Uryama kuri sima ngo ugire utawagira. Hagarara. Karajya he? Hagarara aho ngaho. Mufate, mufate, mufate. We rayo muturishe, mumufatire aho ngaho. Uretse gato ndebe muri ubundi hantu harimo avuga. Niko sha, niko, yemwe, yewe, ntago ari imyenda yari yambaye. Niyo. Mwayibonye imyenda cyari cyambaye? Imyenda ni Wabuze ngo mumushyire aho ngaho nkwereke. Cyangwa ni imyenda? Oya. Reba, reba hano, iyi myenda niye? Niye Niyo rwose. iyi ngiyi wabonye? Niyi ngiyi rwose. None ushingira ku cyo uvuga, eh? Imyenda ni iyawe. Ushingira ku cyo uvuga ko Ihene iyi ntawe myenda uzana. utari wowe wibye? Uretse ko rwahuye n'abantu bitonda, iyo bari abantu baba barushahuye. Umushyira hasi mwese. Imyenda ni iyanjye. Reka nkwereke. Imyenda ni iyanjye. Imyenda si iyawe. Uretse ko yavuze ngo Ntabwo bambara. Ni iyanjye nyine neza. Niba ari iyanjye, bivuze ko ari njye wibye. Ntabwo barwanya ari rwo. Mumushyire hasi mwese. Uretse nkwereke, uretse nkwereke, shyira hasi. Saba imbabazi. Vuga ko utazongera. Uzongera kwibana. Umva nkubwire, tega amatwi, uranyumva? Uri kunyumva? Tugiye kumukubita ku buryo ingeso izacika mu gihugu, urumva? Igihe watuzanyereje ihene wasize amatungo yose. Uretse gato nkwereke. Wagiye uko? Uretse gato nkwereke. Uremera ko iyi ngeso ugiye kwicikaho? None ndahise gabona inyoni ibyene. Mumukubita sha. Bagucyara, bagucyara. Bizagera byiyibikekera. Gukubita umuntu nta n'ikintu yakoze. Aho kandi uracyabihakana. Ndamamagara no kuri polisi. Aro nambara gukubira umwere kurengera umuntu. Aro, ni kuri polisi. Hano hari abaturage bari kunkubita, barena kunyiza ngo nibyene kandi bampegera. Yewe, bari barena kunkubita. Gukora igihe baza bikubita umuntu Ntaza mwabona cyane cyane se nyine bakakebe hano nabijijishije nyine ngo mpamagaye polisi, kandi n'iyi telefone menya yaranapfuye, ndayirya. Ndagenda njye, ntabwo ndi n'urwango naza mwaho nari mwabona.